cyo bagiye kukizana kizabitera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo amahanga rero yose abantu bazabonekamo kandi aba bantu ntabwo bazafite ikimenyetso ikimenyetso kirimo kiri imbere muri bo twabonye yuko ahera mu mwaka w'1776 nibwo hatangiye gahunda yo kwihutisha gushyiraho ubwami bwa gikristo muri iki kinyejana cya 18 abadayimoni bakoze ibintu by'ubuvumbuzi bukomeye n'ubuhanga ari nayo mpamvu habayeho ibintu bikomeye bijyanye no gukora inganda ku buryo bwihutirwa icyaje kwitwa the industrial revolution ni ukuvuga ivuguramatwara ry'imikorere y'akazi yavuye gukoresha imbaraga za kimuntu noneho mu cyimbo cy'umuntu haza machines icyo twita the paradigm shift the paradigm shift y'ikinyejana cya 20 aha rero iyi gahunda yarajira mu kinyejana cya 20 cyane cyane hagati yacyo imyaka za 50 noneho ivaho isimburwa niyo twita the digital age rero digital age niyo paradigm shift yacu dufite ituganisha gusozera ibintu byose hanyuma n'ibyo rero ubu turimo amazi birakomeye wera icyo gihe hatangiye periyode y'abantu gukira kubona amafaranga gutera imbere mu byo kwiga cyane cyane mu kinyejana cya 19 abantu batera imbere no kwihutisha gahunda ubwenge buragwira ibihugu byinshi muri afurika nibwo byakoronizwaga noneho iyo gahunda yarashyira mu kinyejana cya 20 muri iki kinyejana nibwo mu hagati yacyo nibwo habaye ziriya ntambara satani yateje ashyiraho umuryango w'abibumbye n'uyobora isi niwe uvuga uyobora ibihugu byose biri munsi yabo kandi niwe uteguriza kuza kwa gikristo rero bikaba ari akaga kandi bikaba ari amage akomeye cyane ateye umuntu 16 ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa uruhanga aha rero nagira ngo twumvikaneza tujyane inyamaswa ituma cya gishushanyo kiba kizima kugira ngo cyicishe abatakiranye ubu rero iyoboka abana ririmo ritegurwa muri gahunda yatangiye mu cya magana cyenda mirongo inani na gatandatu muri uyu mwaka hatangiye gahunda yaje kwitwa the interface dialogue bivuze ngo ni uguhurira hamwe kw'amadini yose ingeri zose ayemera imana atayemera n'ayemera imyuka bibi iyo ari yo yose yagombaga icyo gihe yarateranye kugira ngo yige uburyo yakorana mu mahoro icyo rero cyari ishyano niyo mpamvu rero mu mwaka w'2000 kuko ibintu byari bimaze kugaragara iyo bijya bashyizeho icyo bita united religions initiative ni ukuvuga gahunda yo guteguriza kuza kw'idini rimwe ku isi ubwo aho tugeze gahunda irihutishwa gushyiraho iryo dini kandi ishobora kubanzirizwa no kuza kw'abo twita hari abo twita the spiritual hierarchy abo ngabo baza kuza gutegura
abo ni abaki ni abadayimoni cyangwa imyuka bibi izaza kuko izaza parateka nk'uko ishobora kuzagira inama yo kuza kwabo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu. Aba rero bakwiriye kuza bagasanga abantu bariteguye guhita bakira igishushanyo gisengwa ariryo dini rimwe rigiye gushyirwaho. Iryo dini abantu bose bakaryazaryinjiramo. Iryo dini rizaba rikora mu buryo bwa gihindu, bwa kibuda, bwa gikirisitu kandi none bwa kisilamu kandi cyuzuye n'ibindi bikorwa byose byo kuramya ibigirwamana by'uburyo bwose byo ku isi yose. Niyo mpamvu rero hariho gahunda ikomeye yabo bantu kugira ngo baze batandukanye umuntu mu buryo bwo kumenya Imana. None bashyiraho icyo gishushanyo ni agahato k'abantu bose kuramiriza Imana muri ibishushanyo. Niyo mpamvu wowe uyu munsi ugomba gukira ukarokoka mu buryo ugiye kuza kugira ngo uzarokore ubugingo bwawe, ubanze uhure na Kristo neza azagukomeze. Ndagusabira kugira ngo uhagarare neza icyo gihe cyose ugitsinde. Hanyuma y'ibyo rero murongo wa cumi na karindwi uravuze ngo kugira ngo ibyo bizakorwa kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina ry'aya nyamaswa cyangwa wariho izina ryayo. Ni ukuvuga ngo nk'uko nari mbivuze gutangira dusubiye mu kinyejana cya cumi n'umunani hatangiye gahunda yitwa liberalism, hatangiye na gahunda yindi yitwa rationalism. Iyo gahunda ya rationalism ni ituma bari ku isi bose batangira ibintu byose kubikora hisunzwe ubwenge bwabo, bo abantu batagitekereza ku Mana nk'ayo mugaba n'umugabura w'ibiboneye byayo kugira ngo bitunge umuntu. Ahubwo abantu batangiye kwibwira bakoresheje filozofi zitwa humanism z'abanyaburayi ndetse na filozofi zitwa mysticism z'abantu muri Aziya. Ubwo bukonikoni barabifashishije noneho bibwira yuko bakomeye uhereye ubwo bigisha n'ibindi tubona bigisha tureba ibintu bya feminism, ibintu bya gender equality. Nawe ubwe azajyanwaho umunyago kandi gucisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota kandi hano hariho kwihangana kw'abera kuri no kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwawe. Haleluya bakundwa, tugiye guca mu ncamake dusobanure buri buhanuzi. Ubuhanuzi umurongo wa mbere kugera ku murongo wa cumi turahasanga icyiciro cya mbere cy'ubwami bwa Roma bwategetse isi uhereye mu mwaka w'ijana na mirongo itandatu n'umunani. Ye aha ngaha rero ubwami bwa Roma bwategetse isi ariko butangira kugera bwageze i Buyuda imyaka mirongo itandatu n'itatu nyuma ya Kristo. Hanyuma Abaroma bari bamaze imyaka irenga ijana bategeka, ariko muri kiriya gihugu bakirije mu gihugu cy'ubwiza mu mwaka mirongo itandatu na gatatu mbere ya Kristo. Iyo tuvuze umwaka w'ijana na mirongo inani na mirongo itandatu n'umunani tuba dushaka kuvuga umwaka ubu bwami bwa Roma bwatangiyemo kandi tugashimangira yuko ari imbere ya Kristo. Ubwami nubwo bwarategetse Daniyeli yabuhanuye mu ishusho yabwerekanye cyangwa Nebukadinezari yarotaga yabonye abwerekwa bwari bufite ishusho y'amaguru abiri y'ibyuma. Ni muri urwo rwego rero nibwira ko
ukwiriye gutekereza neza ayo maguru y'ibyuma yabayeho kugeza ku gihe cy'intambara ya mbere n'iya kabiri by'isi yose. Muri kiriya gihe ubwami bwa Roma bwakomerekejwe mu buryo bukomeye n'izo ntambara zombi. Izo ntambara, intambara ya mbere yashegeshe ubwami bw'Uburasirazuba ariko ukuguru kw'ibumoso, hanyuma intambara ya kabiri ishegesha ubwami bw'Uburengerazuba ariko ukuguru kw'iburyo. Intambara ya mbere yashegeshe ubwami bw'Uburusiya n'ubwa Ottoman ari byo yari bihagarariye ubwami bwa Roma bw'Uburasirazuba ndetse na kiliziya yabwo y'Abaorthodoxe cyangwa iyobokamana ryabo rigizwe na kiliziya y'Abaorthodoxe. Ubwo Uburengerazuba bwari buhagarariwe n'Abaroma cyangwa icyo bita Latin World, aribo bategeka isi kugeza icyo gihe. Noneho biba ngombwa ko bakurwaho, ariko gukurwaho byagenze bite? Nuko Ubudage bwari buhagarariye Roma Ntagatifu, ariyo Roma Ntagatifu ya Second Reich cyangwa ubutware bwayo bwa kabiri. Batsinzwe mu ntambara ya kabiri ya mbere y'isi yose, noneho mu ntambara ya kabiri y'isi yose bashaka kuga kurwana ngo bagarure icyo Third Reich cyangwa ubutware bwa gatatu, baza gutsindwa nabo. Uruguma rero rwishe iyo nyamaswa rurakomera ko ntirwayihwanyije, kuko inyamaswa irimo irategura kongera kuzuka, noneho ikazaza ikomeye. Izaza ikomeye mu buhe buryo? Izaza ari inyamaswa ya munani, ariko kandi inyamaswa ya munani bibiri ikavuga ngo nimwe muri ba bandi barindwi, ivuga ngo nimwe muri ba bandi barindwi. Izaza rero ije kumara igihe gito kugira ngo irimbuke. Icyo gihe gito izamara kigereranywa n'amezi ijana na 2026, ariyo myaka itatu n'igice. Izamara ihinduye ibintu byose, nubwo imyaka ya mbere izaba ari iy'amahoro, ariko imyaka izamara yigaragaje kugira ngo irimbure ibintu byose ibishyire ku murongo n'imyaka itatu n'igice ari ivuzwa ahangaha. Iyo nyamaswa rero izagaruka, yabayeho ikomeye ku meza dusanga mu byaheshuwe 14 umurongo wa gatandatu. Aravuga ngo nuko mbona marayika wundi agaruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ababwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gusa igihe cya gucira abantu urubanza gisohoye. Nuko rero muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Amen. Twumvise aya magambo akomeye yuko ari igihe cy'abantu kuburirwa kwihana no kugira ngo biyunge n'Imana, kandi Imana iratubwira yuko ari bwo butumwa bwiza. Ubutumwa bwiza bw'ubwami nuko abantu bihana kandi bakubaha Imana aho kugira ngo barusheho gushayisha bakora ibibi. Bibiliya iravuze ngo kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Igihe turimo rero ni igihe kibi, ni igihe cy'abantu aho kurushaho gushayisha gukora ibibi n'ibyangwa n'ibizira. Ariko hagati aho Satani nawe akaba atoroshye, kuko magambo dusanga mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 10 ho tuhasanga andi magambo akomeye agira ati Yohana 10 murongo wa 10. Yesu yaravuze ngo nigerembo ry'intama, katuhere ku murongo wa 9 ngo nigerembo, umuntu niyinjira muri iki azakizwa, azinjira asohoke kandi azabura urwuri. Umujura ntazamo n'ikindi keretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko jyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone ubugingo bwinshi. Nshuti ukurikira ikiganiro, isi ibimenyetso birahari, ni igihe cy'ibimenyetso bikomeye by'abantu gusobanukirwa ibiriho, yuko ari akaga gakomeye. Noneho abantu bagakanguka, imyizerere yawe ntayitayeho ko imyizerere kubera yuko inyura kuba imyizerere yacu inyuranye ubwabyo,
numugambi w'umwanzi ariko umugambi w'Imana ni ukugira ngo tugire kwizera kumwe tugire n'umukiza umwe wa Yesu Kristo n'umwukumwe bityo rero nkaba nibwira ko dukwiriye gutekereza ibyo twitunze tukamenya yuko turi ku rugamba rukomeye turi hagati y'isibaniro rikomeye n'intambara ikomeye kandi ishobora kuzanira abantu benshi ibyago Yesu mu gihe yavugaga ibi yerekezaga yuko hari umwanzi umujura ariwe Satani nta kindi kimuza nitse kwica kwiba no kurimbura abari mu isi kimwe mu bintu byo Satani arimo akora hari intego zikomeye cyane zitwa intego 21 za Illuminati ahangaha avuga ko Satani afite umugambi wo kugira ngo bashyirweho idini rimwe ryo gukorera Satani aha rero ni ukuvuga ngo mu gihe itorero rikwiriye kuba ryigisha abantu kwihana kugira ngo noneho babenye ko urubanza rwa gucirwa bari mu isi babwiriza ubutumwa bwiza noneho mu mbaraga zikiza abantu ahubwo umwanzi afite umugambi utegurira mubisha umugambi ukomeye wo kugira ngo gahunda yo kuvuga ubutumwa bwiza gahunda yo kubaha Imana burizwemo ahubwo habeho gahunda yo kumuramya w'ubwe ibyo ngiye bizukwa muri mu nomero ya mbere mu mugambi w'intego za Illuminati 21 imwe muri zo no gushyiraho itorero rimwe cyangwa idini rimwe rifite riyobora isi kandi rikorera muri guverinoma imwe izategeka isi noneho n'ifaranga rimwe rizayobora isi uyu mugambi watangiye mu cyamagana cyenda ndavuga kuko uwo mugambi wihariye w'idini rimwe wo cyane cyane watangiye gushora imizi mu cyamagana muri za 1920 na 1930 muri za 30 kuko babonye yuko hariho hagombaga kubaho gahunda yo kwigisha cyangwa yo kwigarurira abantu mwiyobokamana mu madini yari asanzwe ahifashishijwe amadini abantu bari basanzwe bamenyereye gukoreramo kuko bazi ko nta bundi buryo umuntu wamuhindura cyangwa ukamwigarurira utabanje kwinjira mu myizerere ye nuva umuntu ushobora kumutegeka ariko mu gihe imyizerere utari wayinjiramo dukurikije Satani ariko ubyumve neza mu busanzwe umuntu ushobora kumutegeka gukoresha ushaka werekana gusorera kana ku ariko akagira uburenganzira kuramya Imana ashaka Satani rero we mu rwego rwe ntabwo ibyo abishaka kuko Satani icyo adashaka ntabwo akeneye amafaranga ntakeneye gukorerwa mu buryo kuko ntacyo akeneye muri ubwo buryo kuko byose arabifite ahubwo icyo ashaka ni abantu bamuramye kugira ngo rero abantu bamuramye icyo nicyo kintu nibamara kumuramya azaba atandukanyije n'Imana icyo arwanayo nacyo no kugira ngo ikintu kigereho mumenye yuko ibingi tubabwira ni ibintu byatangiye gukora kera kandi birihutishwa kimwe mu bimenyetso bigaragarira abantu bose abantu bakwiriye kumva ni uburyo iyobokamana rigenda ryinjirirwa mu bihugu byinshi no ku isi yose ubutegetsi bw'isi bukaryinjiramo busenya kandi bukuraho ibyakabaye cyangwa amahame yakabaye yigishwa kugeza naho ndetse insengero zitakibamwe abantu mu bihugu byinshi batajya guterana ariko amadini ntagaragaza ibyo cyo n'ikibazo kandi ayo madini twari yakomeye n'insengero nyinshi ari z'ayo madini ahubwo ubu bakaba batangiye kuziteza cyamunara wakwibaza abakora ibyo ni bantu ki kandi bajya kureba ukareba mu butware bukomeye baracyagufite kandi baratakaje abantu baza kuba bagana mu nsengero ariko mu butware busanzwe bw'isi bakaba aribo bakomeye nta n'igishobora gukorwa batagishyaye umugisha ntibagarukiraho ariko binjira no mu mikorere y'amadini mato mato cyangwa se abantu bafite imikorere yo gushaka kongera kubyutsa ubutumwa bwiza bakabapyinagaza bifashije imbaraga za leta kuko byari bimeze no mu gihe cya Kristo ubwo barwanyaga Kristo mu bitangaza bikomeye yaramaze gukorera ikire mu kirema cyari cyahagurutse n'ubukire ko ari ikirema cyahagurukijwe na Petero na Yohana mu gihe bagisengeraga kirahaguruka abantu bose barabibona kigera no mu rusengero kitera hejuru cyari uwo muyango yari umugabo w'imyaka hafi 40 bamureba yari umuntu usobanutse ugeze mu myaka y'ubukwerere ntabwo yari umwana ngo yabishye cyangwa yari umusaza yari umugabo ukomeye umaze kugira imyaka y'ubukwerere baramuhagurukiye batangira kumurwanya mu buryo budasanzwe ndetse n'intumwa barazirwanya kugira ngo kuri kutamamara ni bande babikoraga ni abanyedini kandi bafashijwemo n'icyago gikomeye cy'ubutware na bw'ubu bugitegeka isi ubutware bwa Roma kuko bwashinzwe n'umwanzi buzakomeza gukoresha amayere yabwo kugira ngo bugere ku ntego zabwo
ariko umwami imana we arahari kandi azadufasha twebwe abiringiye izina rye. Iyo turebye ibyakozwe n'intumwa igice cya kane tuhasanga amagambo akomeye ateye ati aravuga ngo bakivugana n'abantu abo ni intumwa bakivugana n'abantu abatambyi baza aho bari n'umutware w'urusengero ndetse n'abasadukayo bababajwe cyane n'uko biyigisha abantu bababwira yuko kuzuka kw'abapfuye kwabonetse kuri Yesu barabafata maze kuko bwari bwije bugorobye babashyira mu nzu y'imbohe kugira mu gitondo ngo ariko benshi bumvise iryo jambo ry'Imana barizera umubare w'abagabo uragwira uba nk'ibihumbi bitanu. Mwumve yuko itangira ry'ibihe ntabwo ryoroheye muri inzira ya Kristo y'agakiza. Ubu rero ikiriho kigwaho ni ugushyiraho idini rimwe, iryo dini zitwa United Religions Organization, mu ikubitiro rya mbere mbere y'uko riba idini ku mugaragaro abantu bazajyamo rizabanza rihabwa akazina keza. Ubu mushinga waryo witwa United Religions Initiative, ni gahunda yo gushyiraho umuryango mugari mpuzamadini kugira ngo bangikane n'umuryango mugari mpuzamahanga hagamijwe kugira ngo hashyirweho amahoro ku isi. Iyo ni gahunda yatangiye kera habanje mbere na mbere guca intege amadini bayakuraho abayobozi bagenda bashyiraho aho bagenda bigisha kandi bamaze gukoromba kugira ngo binjire bajye mu buyobozi no gutwara amadini badafite icyo bazi namba. Niyo mpamvu ubu ngubu hariho gahunda yo kuvuga ngo ugomba kuyobora itorero ntabwo bitaye ku mibereho ye y'umwuka ahubwo bitaye kuba ngo afite amashuri kuko bazi yuko amashuri yabo bigisha abo bantu ko umuntu afite degree. What is a degree in terms of spiritual realm mu rwego rw'umwuka esirisanse cyangwa diplome handitse ni iyiki? Ntabwo ihindura umuntu kandi ibyo wize wowe ufite degree it's not education it's just a program. Baba baragushyizemo porogaramu ibyo washaka kugira ngo ubikore. Twe turavuga ibintu by'umwuka umuntu aba yarahawe mwihishurirwa kandi bishingiye ku guhamagarwa kugira ngo ukore umurimo w'Imana uzi icyo ukora kandi ubwira abantu iby'ubugingo. Noneho rero ugasanga abandi barabikora, kuki babikora kuriya se? Kuki se bagira the audacity, kuki bagira ubutwari bwo kwinjira mu murimo w'Imana kugira ngo uwo murimo w'Imana bawuteshe agaciro? Ni uko batubaha Imana. Ikindi cya kabiri ni uko bakorera umwanzi kuko bamaze kwemera ko hagomba gushyirwaho idini rimwe, iryo dini rikaba ku isi yose. Tugiye kwinjira muri iryo somo rifite ubugari bwaryo, ubutaha tuzabireba mu kiganiro cyacu kizakurikiraho cy'isi ubushije ishyano, aho tuzabona noneho yuko hariho gahunda ikomeye. Iyo gahunda ni iyihe? Ni gahunda yo gushyiraho amadini yose akomeye. Iyo tuvuga amadini, tuvuga amadini ya rutura, abakirisitu, ababuda, abahindu, abayisilamu, tugashyiramo n'abayahudi ko nabo barihariye nubwo ari bake ariko barakomeye muri politike no mu gisirikare no mu mafaranga, kandi bagaragara yuko bemerwa ko niyo bakomokwaho hafi inzira y'ukuri y'agakiza, ko agakiza gaturuka mu Bayuda nk'uko umwami yabihamije. Ubwo rero nabo kubarangaza nabyo birakenewe kugira ngo Yesu Kristo naza bazamwihakane. Niyo mpamvu bazabanza gushyiraho ikintu cyo bita ni big space show, aho ijuru hariya rizakora nka ekara cyangwa bazaba babikoresha nka screen abantu bakabonaho ibintu bateguye azababwira ubutaha ndabakumbuza ngo muzabirebe. Noneho abantu bakibwira yuko aricyo bita rapture cyangwa kugenda ku itorero, kuko buri dini ryose ritegereje umuntu uzaza wateganyijwe. Urugero, abakirisitu bategereje kuza kwa Mesiya cyangwa kwa Yesu Kristo, abayahudi bategereje kuza kwa Mesiya wabo, bavuga yuko bahakana yuko atari Yesu ahubwo ari undi uzaza. Hanyuma ababuda bategereje uwitwa Maitreya, abayisilamu bategereje uwitwa Masihi, abayisilamu abona abasuni, abayisilamu baba shiayiti
bategereje uwitwa Mohamed Al Mahidi hanyuma abahindu bategereje nawe uwabo witwa Krishna Harihari abo bose bategerejwe ni ibihimbano by'umwanzi mu rwego yateguye kera mu rwego kurwanya Kristo abo rero bazabikora umunsi umwe ku isi yose abantu babone ijuru rihindutse ukundi bavuge ngo noneho uwo bari bategereje mu idini ry'iwabo araje ku buryo buri muntu wese mu idini ry'iwabo azakira uwo azakira Antikristo amwitirwa iryo dini rihora ritegereje nkuko natwe abanyamadini ba Gikristo kubera yuko batigeze bitegura bazakira uwo mubisha bamwita ngo niwe Kristo cyane cyane ko dukurikije gahunda yateguwe nuko nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose gahunda yashyizwe kwari ukugira ngo amadini ya Gikristo ngo akore nk'ikinyabiziga cyo kugendesha cyangwa cyo kwihutisha umugambi wa Antikristo wo kwima ingoma so rero ubutaha tuzabitindaho cyane tunabisobanure kandi tunabyigishe ahangaha ijambo ry'Imana mu byahishuwe bitweretse icyo tugomba gukora yuko ari ukuramya Imana kuko isi abari mu isi bagiye gucirwa urubanza mwene data unteze amatwi ushobora kuba ibyo birundo utarabyize ubyitaho ariko aho bigana ni igihe cyo gucira abantu urubanza kuki abantu se bazacirwa urubanza nuko batizeye ukuri kandi imbaraga nyinshi zarakoreshejwe Imana yakoze uko ishoboye kugira ngo ibereke ukuri dore umurongo wa munani hari icyo uvuga uravuga ngo marayika wundi marayika wa kabiri akurikiraho ati iraguye Babiloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo haleluya ahangaha turabona yuko ikintu kirimo kirangira Imana itweretse ibintu bibiri ahangaha by'ingenzi dukwiriye gutekereza icya mbere hari icyo marayika wa mbere avuze ibyerekeranye n'urubanza kandi aratumira abantu bose ngo niho bihane nibwo butumwa bwiza bugomba kubwirwa abantu bose nuko abantu bose bagomba kwihana noneho bagahindukirira Kristo ngo bagatangira kubaha Imana ese kubaha Imana ugukora iki n'ukwizera uwo yatumye akaza mu isi ari we Yesu Kristo nkuko tubibona muri Yohana igice cyawo cya gatandatu umurongo wa 17 kugira ngo uwo muntu wihaniye nawe Yesu azamuzure ku munsi w'amateka aha rero icyo twitegereza kandi tubona gikomeye ni ikivuga ngo noneho nibwo butumwa bwiza marayika yavuze ngo kugira ngo igihe kirasohoye kandi ngo mwubahe yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko igihe kirasohoye kandi ibyo ni byo byitwa ubutumwa bwiza ubundi ubutumwa bwiza abantu benshi ntabwo baba bazi ibyo ari byo umuntu ategura igiterane akavuga ibyo yishakiye ariko icyitwa ubutumwa bwiza kigomba kujyana no kwihana no kubabarirwa ibyaha cyangwa se mu yandi magambo yuko bujyana n'icyo kubwira abantu kubaha Imana kuko Bibiliya irashimangira yavuze ngo marayika wundi araguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwira abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose avuga ijwi rirenga ati nimwubahe Imana kandi muyihimbaze kubera iki kuko igihe gisohoye abantu ngo igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye bityo rero mwige kuramya Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko bakundwa rero ahangaha tugomba kumva kano kantu kandi ni akantu gakomeye cyane gakomeye se mu buhe buryo ngubu ni uko Imana yaremye ijuru n'isi kandi ikaba yaradushyiriyeho uburyo bwose bwo kubaho itegetse marayika ngo avuge ijwi rirenga nuvuga ngo ubutumwa bwiza cyangwa amagambo yo guhugura abantu no kubasubiza ku Mana agomba kuba ari amagambo y'imbaraga ijwi rirenga ntabwo ari ukujenjeka nk'uko bashaka kudupfinya kugira ngo abantu baze kuko amadini bamaze kuyafata amadini ntabwo tukiyaboneramo inzira y'agakiza kuko nta mbaraga gifite abicara ku ruhimbi cyangwa bayahagararaho ntabwo nk'uko byahanduwe mu mwaka w'1969 yuko abantu igihe kizagera abantu bagahinduka noneho ku ruhimbi hagatangira kubwirizwa ibindi abahagazeho ibyerekeye iby'ubutumwa bwiza n'ibyo guhindura abantu kuri Kristo bikagenda bicika intege ahubwo hakagurwa ibindi
cyane cyane bijyanye n'amaranga mutima y'abantu cyangwa bijyanye n'inyungu babandi bari ku ruhimbi cyangwa ku bituti bashaka yuko abantu bakira. Ibyo rero bikaba ari ikibazo gikomeye cyane. Nkaba nkwingingira kugira ngo wowe witandukanye n'ibimeze bityo ushobore kurokora ubugingo bwawe. Iminsi dore iragana ahantu habi. Ikiganiro rero yasigushije ishyano, nibwira yuko kizadufasha kumenya ahisigana. Yasigushije ishyano kuko niba hariho gahunda yo kwica abantu, gahunda yo kurimbura abantu, gahunda yo gutuma abantu bapfa, mbere na mbere hariho gahunda yo kubanza kwica abantu mu mwuka, ariko ntizasigana gahunda yo kwica abantu mu byerekeye umubiri. Ibyo bikaba ari intambara rero ikomeye, kuko tubona ko ingingo ya cyenda muri iyi gahunda y'ingingo makumyabiri hariho gahunda yo gushaka gushoza intambara mu isi no kwica abantu hifashishijwe inzara, hifashishijwe n'indwara, kugira ngo nibura intambara, inzara n'indwara ni ibintu bitatu bikunze kuba bijyana, kuko habaye intambara inzara haba n'indwara ntizahakura. Noneho hariho n'indwara z'incurano z'ibyorezo nabyo zigenda zikwira isi. Noneho n'intambara n'akaga nda za conflicts zinyuranye zidafite urwa mugambi, zimwe zishingiye ku madini, izindi zishingiye ku bintu by'ubugoryi, kuko ubu ntihakiriho n'intambara zisobanutse. Intambara mu bihugu byinshi zishorwa n'abantu bakora mu buryo bwo kwiheba. Abantu bakaba bakwica abandi, bakaba bakora amahano, kandi ntihagire imbaraga zo kubarwanya zihari, kandi ntihagire n'ibihugu byakwifuza ngo bijye gutabara aho hantu. Bikaba rero ibibazo bikomeye cyane, abantu bagashira abandi bakagenda, aho ugasanga babahururiza kubashyira mu makambi ngo barunde aho ngaho babagaburire aho ngaho. Icyo ubwacyo ni isi kugwa. Ntabwo umuntu ashobora kuba mu nkambi imyaka 10-20, uwo muntu ntaba akiri umuntu, atakaza ubumuntu bwe, akaba ukundi, akaba intagahuma, akaba ingegera. Abana yabyaye bakuriye aho ngaho mu nkambi ugasanga nta burere bafite, niho batwara inda z'indaro, abandi bakanywa urumogi, abandi bakangirika. Ugasanga ahubwo barabeshyisha utuntu nko kubabwira gusa batwara Australia, Amerika hehe, kandi iwabo aho bari barimo bagerera iyo bagiye naho bakasanga ingeso mbi n'imico yamaze kunanirana. Noneho kubera yuko babashukije amafaranga, abantu bakiroha muri ibyo bihugu bumva bafite umunezero, ariko nubwo batekereza yuko wenda bacitse kwica umuko babonye umunezero w'umubiri, ariko mu buryo bw'umwuka bakaba barimo bagenda, kuko Satani ibyo mbara bikoresha kwica ubugingo kandi no kwica umubiri w'umuntu. Soleimani baho umugisha kandi bagirire neza, mutekereze neza, mwitonze ibyo ngibyo. Marayika akurikiyeho rero niko tubibonye, reka wa kabiri aratubwira ikintu gikomeye, arava ngo marayika wundi wa kabiri akurikiraho ati iraguye, iraguye Babiloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. Haleluya. Aha ngaha ni ubutsinzi bwacu. Iraguye. Ni iki kiguye? Babiloni se ni iki? Babiloni ni system y'ubuhakanyi irwanya Imana, itegeka iyi si. Iyo system ifite benshi bayikurikiye kandi bayirimo. Niba ubwo bazagwana nayo. Imana, marayika arerekana yuko kuba abantu basuzugura Imana, abantu bakora ibyo byose tubona, abantu bashaka gukurikiza ibyo bishakira kandi bihakana Imana, bari imbere yo kuyobya rubanda rwinshi ndetse n'urwo rubanda ruzabakurikira, bose hamwe bitwa ikintu cyitwa Babiloni. Actually ikintu cyo twita political Babiloni, wenda tuzareba nicyo twita spiritual Babiloni. Babiloni yo mu buryo bw'umwuka tuzayisanga muri 10 cyo cyaguhishura cyatwa ishuru ibyahishwe 18, ariko tuzareba na ubutaha tuzareba na Babiloni 17, noneho irebana na Babiloni mu buryo bw'umwuka. Aha ngaha mu gice cya 14 turimo turabwirwa Babiloni muri rusange igizwe n'iyobokamana kandi ikagirwa nanone na politike mpuzamahanga. Muri politike tuhasanga ubukungu n'imiruho myiza y'abantu. Hanyuma rero muri spiritual Babiloni cyangwa mu y'umwuka niho dusanga ibyiyoboka abantu. Ubu rero Satani icyo ashaka, arashaka muri byose adufate. Abantu basuzugura Imana baramye Satani ku mugaragaro, babihisemo ubwabo kuko banze kumva ukuri, kandi kuko abenshi bagize ubwoba ntibahamya Yesu by'ukuri kugira ngo abe Imana yahamagaye bayikurikire. Ahubwo abantu batangiriye babaho gusa bakeneye gusa ibyo kurya n'ibyo kunywa no kwambara, cyane cyane ko umutima twinjira mu gihe gikomeye cyane cya system yatangiye mu cya 1900, yatangiye muri mu mwaka w'2000, ikaba igenda imara imyaka 15 buri gihembwe, ifite igihembwe cya buri myaka 15. Igihembwe cya mbere cyarangiye muri 2015.
dufite igihembwe kizatangira muri 30 ariko igihembwe cyatangiye muri 15 cyo cyarushagaho kwihutisha ibihe kuko bavugaga yuko basiganwa n'iminsi kugira ngo bashobore gusohoza ibyo bateganyije ibyo bateganyije rero ni ibiki ni ibitureba birimo indwara birimo amahano noneho no kutagira isoni gusigaye kuriho kuko igitugu kirakoreshwa kandi kizarushaho gukoreshwa mu isi n'amategeko y'agahato kuva no kubeshya bishya bya demokarasi by'uburenganzira biragenda bipfa bisigaye gusa ahantu hamwe byifashishwa gusa muri politiki kugira ngo ibyo bashaka gukora cyangwa ibyo bashaka kuburabuza aba ari byo bifashisha ariko hari muri rusange akarengane ni kose n'ubugizi bwa nabi kandi abantu bagashira bari bari kugeza naho nibyo kurya bigatangwa mu makambi bagenda babigabanya ubwabo bazi yuko mu kubigabanya ari ukwica abantu aho kugira ngo bafashe abantu gusubira iwabo no kubashakira umutekano kuko bafitiye uburyo ahubwo abantu bakarushaho guhunga mu byaro mu biwabo ukagenda bajoboramo bitunga ibanyira amahirwe bakajya kubatuza hirya no hino ku isi aho babwira ngo niho heza cyane abantu bakagenda bibeshya ariko batazi ibizahaba nabo ejo aho bukera so rero Imana ibaha umugisha tekereze neza aya magambo dusangiye mwiringi kuko dore Babiloni igiye Uwiteka Imana niwe uzacira urubanza bari mu isi Uwiteka Imana niwe wahanuye ko Babiloni igiye kurangira niwe waremye isi Satani yiye kubashuka kandi yiye kubayobya abatwara mu bintu byinshi bidafite umumaro ahubwo twese hamwe turwane intambara yo gukiranuka no kumenya Imana nyamana Imana yo mujerebaho umugisha kandi ibagirire neza ndiringe ntashidikanya ko Imana yaturemye kandi namwe Imana yabaremye iza kubafasha mugasobanukirwa ibyaye magambo mbwiye ndagira ngo rero mwigarukira hangaha Imana ibagire neza ibaho umugisha tuzakomereza hangaha ubutaha kadusenge Imana ishobora byose uhimbazwe ku bwono bwawe uri Imana y'imbabazi uri Imana ikora ibikomeye kuri bitangaza aya magambo riri ngiyuko abazagera abantu bazayumva azabagirira neza bara natwe rero uduha umugisha udutsindishirize mu bikomeye byose biri ubu kandi utuyobore mu kuri kwawe kose duhe imbaraga duhe ubushobozi duhe uburyo bwo guhishurirwa ubwiru bujyanye n'ubushake bwawe tugirire neza rero mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen bakundwa ishyire nababwira tubari gucumura kwacu ko turi abantu bisobanuye ibimenyetso by'ibyaha byacu kugira ngo umwami wanjye tubukorere kuko ubwacu turi imishimu ihubujwe mu muriro nk'uko umugaragu wawe kandi umutambyi Yosuwa yari ari ubwo wamurengeraga imbere y'umwanzi natwe niko tumeze maso yawe dukize uturokore ibikomeye ibigoye n'ibiteye ubwoba muri iki gikomeye rero cy'abantu gusubira inyuma no kugira ubwoba no kudamuka uduhe intege uduhe gukomera cyaba icyiza cyaba ikibi ikintu na kimwe kihungabanya imiterere n'imitekerereze yacu n'imyumvire yacu ariko cyane cyane kwizera kwacu baranatwe muri byose kandi bari n'abateze amatwi n'abakurikira areba ikiganiro tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen nenda basuhuje rero bavandimwe bari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bumva uri muri Kinyarwanda n'abari mu karere n'abari hirya no hino ku isi ntibagiwe n'abandi bose bavuga ururimi cyangwa indimi zishamikiye ku rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda nk'Abarundi Abanyamurenge Abanyabwisha Abafumbira Abahororo Abahangaza n'Abaha nkaba mbifuriza kugira ngo ubutumwa buzageraho wese buzagufashe amazina njye uko bisanzwe ni Pastor Peter Musisi uri kumwe uri ku buhanga bw'ibyuma n'umuvandimwe Chris Iranzi aba rero mbifurije kugira ngo bukurikire neza uyu munsi turaganira ku kintu cyacu turaganira ku byerekeye igice cya kane uyu munsi turaganira ku isigushije ishyano igice cya gatatu ni igice cya gatatu turimo turashaka kumenya isi igushije ishyano aya magambo twavuze aho tuyakura yuko tuyakura mu byahishuwe 12:12 hari amagambo nifuza yuko twaganira cyangwa nifuza yuko nabibutsa si ukuyaganiraho ni amagambo ushaka kugira ngo wenda tuyasuzume tube tuyibukiranye
magambo aravuga ngo nuko rero wajuruwe nuko rero wajuruwe namwe abari bamo nimwishime naho wowe wasiwe nawe wanyanja we mugushije ishyano kuko Satani yabibandukiye afite umujinya mwinshi azi yuko afite igihe gito. Amen. Amagambo dusanga muri Danieli igice cy'umunani umurongo wa 19 hari amagambo avuga ngo arambwira ati umva ngiye kukumenyesha ibizaba mu gihe cy'umujinya wo kumperuka kuko ari igihe cy'imperuka byategetswe. Bakorwa turi mu gihe kigoranye ni igihe cya Satani kuko afite umujinya mwinshi ni n'igihe kandi cy'Imana mu burakari bwayo kubw'abantu kutumvira no guhindukira ahubwo abantu bagakora imipango ikomeye yo kurwanya Imana muri za filozofi muri tekinoloji sayansi na science fiction n'ibindi bikorwa byose bijyanye n'ubukorikori cyangwa n'ubukonikoni hagamije kugira ngo iby'Imana biburiremo kandi iby'Imana nibyo bugingo bwacu. Reka rero turebe amagambo ushaka yuko twitegereza aka pamphlet mureba karagaragaza umugambi wa Antikristo mu kanya tugiye kumva kugira ngo yeye kubonekana Kristo yeye kuboneka Antikristo arashaka yuko Kristo yeye kubonekana mba hanyuma rero urwo bimeze bityo Imana yo mu ijuru iracyari ku ntebe yayo imbabazi iracyakora iracyatuma abayo kugira ngo bayikorere. Turimo rero turareba tugiye uyu munsi kwiga ku kimenyetso kimwe mu bintu bitumye abantu benshi basubira inyuma niba ngombwa wenda hisha tuzagikomerezaho ariko nagira ngo uyu munsi twigiye ku byerekeye ikimenyetso n'igishushanyo cy'inyamaswa tumaze iminsi twiga ku twize ikiyoka twize no ku twasangiye n'inkuru zijyanye n'inyamaswa iyo ariyo ariko hari ibintu bibiri abantu benshi bibaza kandi bajya bambaza nshaka kugira ngo dusangire uyu munsi cyane cyane turibanda ku byerekeye igishushanyo cy'inyamaswa n'ikimenyetso cyayo. Reka noneho twibukiranye gatoya kugira ngo turebe mbere na mbere ikiyoka turaza no kureba igishushanyo turaza kutugiye kureba ikiyoka ariko turaza no kureba inyamaswa twongere tuyibutse mbere yuko tujya ku gishushanyo ndetse n'ikimenyesho. Igice cya kabiri hari amagambo mu byahishuwe hari amagambo ushaka kugira ngo turebe 12:3 ugera ku murongo wa 4 hari amagambo agira ati mu ijuru haboneka ikindi kimenyetso mbona ikiyoka kinini gitukura gifite imitwe 7 n'amahembe 10 no ku mitwe yacyo gifite ibisimbo 7 ya iki ni ikimenyetso gikomeye hari icyo kiyoka nk'uko twabivuze ikiyoka nini ni Satani. Murongo wa 4 uravuze ngo umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru gizumya mu isi icyo kiyoka byagaragara imbere y'umugore waramukwaga nyirawo namara kubyara agere ko kirye umwana we kimutsotsora. Icyo kiyoka rero ngo tugiye kubibona Bibiliya igisobanuraho neza ikavuga ko ikiyoka ari Satani ubwe nk'uko tubibona mu byacu mu byahishuwe 12 murongo wa 7 kugera ku murongo wa 12 hari amagambo agira ati mu ijuru habaye intambara Mikayeli n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka ikiyoka kirwana n'abamarayika bacyo ntibanesha kandi mu ijuru ahabo ntihabakiboneka cya kiyoka kinini kiracibwa aricyo ya nzoka ya kera yitwa umwanzi na Satani ariyo kiyobya abari mu isi
bose nuko kijugunywa mu isi n'abamarayika bacyo bajugunywa nacyo ya bakundwa rero turimo turareba icyo nifuza uyu mutumenye kandi dusobanukirwe nuko ikiyoka tumaze kucyumva tumaze kubona ko ari satani hanyuma rero ikiyoka cyaje gushyiraho ubutware ku isi kibufasha ubutware buyoborwa n'abantu bambaye umubiri abantu bemeye kugurisha ubugingo bwabo abantu bitangiye kugikorera abo bantu bategetse isi kumara imyaka 2000 mu gihe cyabo rero babambye yesu nabwo baracyakomeza kurwanya kuri ndetse urwego bariho n'ubugonya kristo uko twabivuze abo bantu bitwa ubutware bwa roma nibo butegeka isi nibo burwanya kristo mu buryo bw'amayeri kandi bukagerageza kwihishira ariko tukabumenya hanyuma rero uwo mugaragu w'ikiyoka we yitwa inyamaswa hanyuma iyi nyamaswa rero yagaragaye igihe cya yohana igice cya gatatu aratubwira ngo njye hagarara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7 mwumve murebe yuko kino kintu ari igitangaza umwana asaba se inyamaswa tuvuze gukora ubutegetsi bw'abantu ariko bukora satani butegeka iyi si kandi burimo gutegura gahunda yo kuza kwa antikristo igitangaje ibyarangaga satani nibyo binabaranga imitwe 7 n'amahembe 10 hanyuma rero umurongo tujye tuwukomeje dusanga amagambo avuga ngo ku mahembe yayo y'iyo nyamaswa hari ibisingo 10 no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka imana iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe amajanja yayo yasaga na yaruko akanwa kayo kasaga n'ak'intare cya kiyoka kiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye nk'uko kugushishana k'umuntu ngaho aho ikibazo gitereye aha ngaho ibitwara byiza ariko tugera kubisobanura kugira ngo turusheho kumenya noneho rero iyi nyamaswa nk'uko tumaze kubibona ni ubutware ariko bukorera satani bufite ishusho ye bibiliya itwereka ko umuntu yaremwe mu ishusho y'imana ahabwa umugisha kandi ahabwa n'ubutware bwo kuyobora ibyo imana byose yaremye ariko hanyuma umuntu aragwa afata kamere ya satani agira ishusho ya satani ubwe niyo mpamvu yesu yabwiye abayuda akababwira ati mwebwe muri abaso satani niyo mpamvu yohana batisita yabwiye abafarisayo bari bamusanze n'abayuda muri rusange aravuga ati mw'abana b'incira kuba barabincira ni ukugira karakita ni ukugira imiterere n'imigendere n'imyumvire ya satani nta kindi si uko incira yari yababyaye mu buryo bwo kuba yuko bavuye mu rukiri rwayo ariko mu buryo bw'imyumvire n'imiterere na kamere bari baramaze gufata kamere y'urupfu ni kamere satani afite yamukuye mu ijuru agenda yandusha abantu muri iminsi yose tugiye kureba rero turebe iyi nyamaswa kugira ngo tugere ku kimenyetso n'igishushanyo cyayo tujye kureba rero iyi nyamaswa nk'ubwo wenda hariho abahanuzi bandi n'abandi basobanura ubuhanuzi mu buryo bunyuranye reka turebe ukuri kwa bibiliya n'ukuri kwa kwihishurwa twagize butwigisha ukuri neza kw'ibi bintu iyi nyamaswa mbere yuko tugera ku murongo wa 11 ngo tubone inyamaswa yavuye mu gitaka reka turebe umurongo wa 3 nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica ariko urwo ruguma rwayishe rurakira abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo baramya n'iyo nyamaswa bati ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya
ihagukanwa akavuga ibikomeye n'ibyo gutuka imana ihagwa no kurama ngo imara amezi 42 ibumburira akanwa kayo gutuka imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'abo mu ijuru ihabwa kurwanya abera no kubanesha ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose abari mu isi bose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uherewe kurimwa ku isi nuko rero ufite ugutwi niyumve ntihagira ujyana abandi ho iminyago nawe ubwe azajyanwaho umunyago kandi gucisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota kandi hano hariho kwihangana kw'abera kuri ni uko kwihangana kw'abera kuri ni ukwizera kwawe haleluya bakundwa tugiye guca mu ncamake dusobanure buri buhanuzi ubuhanuzi umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 10 turahasanga icyiciro cya mbere tuvuga cy'umwami cy'ubwami bwa Roma bwategetse isi uhereye umwaka w'ijana na 68 ye aha ngaha rero bari bwa Roma bwategetse isi ariko butangira kugera bwageze i Buyuda imyaka 63 nyuma ya Kristo hanyuma abaroma bari bamaze imyaka irenga 100 bategeka ariko muri kiriya gihugu bakinjiye mu gihugu cy'ubwiza mu mwaka 63 mbere ya Kristo iyo tuvuze umwaka w'ijana na 68 tuba dushaka kuvuga umwaka ubwami bwa Roma bwatangiyemo kandi tugashimangira yuko ari imbere ya Kristo ubwami nubwo yarategetse Daniyeli yabuhanuye mu ishusho yabwerekanye cyangwa Nebukadinezari igihe yarotaga yabonye abwerekwa bwari bufite ishusho y'amaguru abiri y'ibyuma ni muri urwo rwego rero nibwira ko dukwiriye gutekereza neza ayo maguru y'ibyuma yabayeho kugeza ku gihe cy'intambara ya mbere n'iya kabiri by'isi yose muri kiriya gihe ubwami bwa Roma bwakomerekejwe mu buryo bukomeye n'izo ntambara zombi izo ntambara intambara ya mbere yashigisha ubwami bw'uburasirazuba ariko kuguru kw'ibumoso hanyuma intambara ya kabiri ishegesha ubwami bw'uburengerazuba ariko kuguru kw'iburyo intambara ya mbere yashegesha ubwami bw'uburusiya n'ubwa otomani ariko yari bihagarariye ubwami bwa Roma bw'uburasirazuba ndetse na kiliziya yabwo y'abahotodokisi cyangwa iyobokamana ryabo rigizwe na kiliziya y'abahotodokisi ubwo burengerazuba bwari buhagarariwe n'abaroma cyangwa cyita Latin World aribo bategeka isi kugeza icyo gihe noneho biba ngombwa ko bakurwaho ariko gukurwaho byagenze bite nuko Budage bari buhagarariye Roma ntagatifu ariyo Roma ntagatifu ya second reich cyangwa ubutware bwayo bwa kabiri batsinzwe mu ntambara ya kabiri ya mbere y'isi yose noneho mu ntambara ya kabiri y'isi yose bashaka kurwana ngo bagarure icyo bita third reich cyangwa ubutware bwa gatatu baza gutsindwa nabo uruguma rero rwishe inyamaswa rurakomera ko rwayihwanyije kuko inyamaswa irimo irategura kongera kuzuka noneho ikazaza ikomeye izaza ikomeye mu buhe buryo izaza ari inyamaswa ya munani ariko kandi inyamaswa ya munani
Yurika vuba ni muri ba bandi barindwi. Vuba ni imwe muri ba bandi barindwi. Izazareje kumara igihe gito kugira ngo irimbuke. Icyo gihe gito izamara kigereranywa n'amezi ijana na makumyabiri n'atandatu. Ariyo myaka itatu n'igice. Izamara ihinduye ibintu byose. Nubwo imyaka ya mbere izaba ari iy'amahoro, ariko imyaka izamara yigaragaje kugira ngo irimbure ibintu byose ibishyire ku murongo n'imyaka itatu n'igice arivuzwa aha ngaha. Iyo nyamaswa rero izagaruka, yabayeho ikomeje kuruma rwayishe. Ubu turi muri periyode yo kwitegereza itegurizwa n'inyamaswa yavuye mu gitaka. Iyo nyamaswa yavuye mu gitaka ivugwa nayo ni ubwami bwa Roma bwivuguruye buvanaho bya bindi bya mbere, ariko no gushyiraho ibishya, ariko biteguriza ubwami bwa Roma n'isho yabo ya kera no kurushaho. Aha ngaha nagira ngo icyo mucyumve kandi mugihe agaciro. Nituza kugera noho ahari igishushanyo turaza kureba aho cya gishushanyo cy'inyamaswa ya mbere icyo ari cyo. Aha rero turabona yuko nyuma y'izi ntambara za mbere, ya mbere n'iya kabiri, hadutse ubwami bukomeye ku isi. Ubwo bwami bukomeye kandi buteye ubwoba nibwo bwami bw'isi inyamaswa yavuye mu gitaka. Kuki yavuye mu gitaka? Yaturutse mu kuzimu, kuko abantu bari bashize intambara ziciye abantu bacitse intege. Abadayimoni nibwo bazaga. Abadayimoni baraza, baza bagamije kuza no kuba batwara isi, kuko bashaka bamaze kubigeraho. Gahunda yatangiye nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose yari iyo gushyiraho ubwami bw'abantu badafite umubiri. Icyongereza bakita nani physical entities. Uhereye ubwo ku mugaragaro turigishwa kandi tukayoborwa mu bikorwa byacu bya buri munsi n'abadayimoni, aribo twita mu ndimi z'amahanga ni aliens. Abadayimoni rero baraje cyane cyane mu ntambara ebyiri z'isi. Nibo bashyizemo ubwenge no guhishurira abantu uburyo bwo gukora intambara za nuclear weapons. Uvuga intambara za nuclear. Hanyuma rero inyamaswa yavuye mu gitaka nubwo uko yaje, Bibiliya yavuze ngo ni uko mbona n'inyamaswa izamuka iva mu gitaka, yavuye mu butaka. Iyo yo yari ifite amahembe icumi, amahembe abiri nk'ayo umwana w'intama yavuga ikiyoka. Aha ngaha uvuga ngo inyamaswa yavuye mu gitaka, inyamaswa yatangiye gutwara isi yihishe inyuma ya Loni, yaje ivuga amahoro. Amahoro yayo yarashyigikiwe n'amatsinda abiri, amatsinda abiri agizwe n'ibihugu byishyize hamwe birwanya Hitler n'abambari be nk'uko amateka babizi. Noneho abo amatsinda abiri yarimo alliances kuko zituzita, nibwo ubukomunisiti bwasimbuye bwavuyeho ubwami bw'u Burusiya, ni ukuvuga ubwami bw'Uburasirazuba. Noneho na NATO cyangwa gahunda ishyirahamwe rishingiye cyangwa rihuriye mu byo bita OTAN cyangwa NATO. Ibyo byombi rero bimwe bari bafite economic policies cyangwa imikorere y'ubukungu ya gikapitaliste cyangwa y'abantu kugira umutungo buri ku giti cye. Noneho abandi b'Uburasirazuba bo bari bafite gahunda yo gushyiraho ubwami bo baje ari abakomunisiti. Iyi ni filozofi ngo y'abantu gusangira ibyo bafite. Nubwo byari bimeze bityo, ariko buri muntu yavuga yuko azanye amahoro, ashaka kwishyira ukizana, abantu bakaba amahoro, bakabaho nta kibazo bafite, nta ntambara ziriho zikomeye zo kongera gusenya ibihugu. Ariko izo ntambara ntiziveho, zigakomeza ziriho mu bihugu bimwe na bimwe kugira ngo zisenye kandi zene kurimbuka kwa benshi. Ibyo rero ibyo byakomeje, izo ntambara zirahari kandi zigamije kugira ngo zice abantu ruhongohongo. Ubu twari twarinjiye mu ntambara yitwa intambara ya gatatu. Intambara ya gatatu iteye ubwoba, niyo cyane cyane nk'uko byahanuwe cyane byateguwe igomba kuba ishingiye ku madini. Hanyuma rero tuve ku murongo wa cumi n'umwe tumaze kumva iyo nyamaswa, turebe n'ibikorwa byayo
ngo itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe vuba aha ngaha habayeho gahunda yo kujya mu ya nyamaswa ya mbere itari inye tuvuga yari twe tumaze akanya tuvuga yahawe imbaraga kugira ngo ikore uko ishaka ndavuga iyi ngiyi ya kabiri na n'ikintu yakoze gikomeye ni uguhata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe kandi ko ibimenyetso bikomeye Imana urumuri uva mu ijuru abantu kugira ngo nibabubona bumirwe mu mirongo wa 14 haravuze ngo iyo besha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho bakundwa rero nyamaswa zakoraga mu bumwe zose zari zifite gahunda y'umwanzi nyamara cyari ikintu kimwe nubwo zagaragaje muri twe uburyo butandukanye ariko ni zimwe noneho rero aha ngaha turabona yuko iyo nyamaswa yatekesha ububasha bwa bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yayo nyamaswa ya mbere ifite ububasha ni iyihe ni ubwami bwa Roma bwa mbere byakoraga ibikomeye yakoze ibitangaza ishaka kurimbura abantu nako yari nabigezeho ni nayo yahawe ubutware bwo gutegeka isi no kwitwara uko ishaka ariko iyi nyamaswa ya kabiri yavuye mu gitaka yabaye nkitijwe akanya gato ubutware kugira ngo ushobore gusohoza ibyo yagambiriye kandi ibyo yagambiriye ni ibihe icya mbere ni ugushyiraho igishushanyo igishushanyo cyari gisanzweho mbere igishushanyo bakakiramya kandi igishushanyo cyari idini gatulika niyo yari yiganje muri icyo gihe yicishije benshi yarimbuje benshi ibiro byatumye yamamara noneho irakomera bibiliya iyise igishushanyo cy'inyamaswa ya mbere turavuga ubutware bwa roma bwaturitse kugera mu cya 1945 hakaza intambara ikomeye yari ifite ibigamije kugira ngo abantu batuye isi bose n'umubumbe byigarurwe umunsi ubutware bumwe ari byo twita runi ubu ngubu igambiriye kugira ngo ikore ishyano gukora ishyano tuvuga ni ukuhe ni ukuzana antikristo ku isi umurongo wa 15 uravuze ngo ihabwa guha icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka mu kivuge kandi cyicisha abatakiramya bose bakundwa iki ni igishushanyo kigiye gushyirwaho kizica abatakiramya bose utakiramya bose gushira ishyano kuko kizasanira igishushanyo kigiye gutegekwa ni inyamaswa igihaye imbaraga noneho igishushanyo cyayo cyahawe guhumeka kandi uyu mukivuge kandi cyicishe abatakiramye bose mutese bigiye kugenda bite igishushanyo kigiye gukomera amadini aya ngaya nkuko tuyabona agiye gukurwaho kuko ari maraya igihe cyayo kirimo kirarangira mu cyimbo cyayo hazashyirwaho iyindi gahunda y'imyizerere ishingiye ku medita n'ibyo bita yoga kandi ishingiye ku mikorere ya gikorikori y'abanyafurika ndetse n'abari muri za caribbean abandi byose bisigaye bazagenda babyongeramo gusa nk'uko n'ubundi ubukirisitu n'ibyanditswe byera bya mbere barabimanipuletinze babijyamo noneho igishushanyo bagenda igishushanyo gisengwa kigaya igishushanyo gisengwa cy'icyo gihe cyishije benshi muribuka amateka muribuka igihe cya ruteri uburyo benshi baprotestanti b'icyo gihe bishwe abandi bakagirirwa nabi n'urutero rw'agahigwa akaba aho ngaho yihishe hanyuma rero y'ibyo
katurebe ikindi kintu gikomeye murongo wa 16 bavuze ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'abumudendezo n'abimbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa ruhanga ariko katusobanurire ko hano hantu hazaje ikibazo gikomeye cyane nta kintu na kimwe imana izashyira cyangwa umuntu uwo ari we wese azashyirwa ku mubiri kikamuzanira urupfu cyangwa kikamuzanira kujya muri gehinomu oya ibyo ntabwo byaba ari byo ahubwo biri imitima yacu biturukamo ibyo bizazana kurimbuka k'umuntu ubwo nibyo bibamo ishyari mu nda y'umuntu nimwo haba ishyari nimwo haba n'ubundi buryo bwose bwo guhemuka no gukora ibibi by'ingeri zose aha rero icyo bashaka gukora ikimenyetso cyo bagiye kukizana kizabitera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo amahanga rero yose abantu bazabonekamo kandi aba bantu ntabwo baba bazafite ikimenyetso ikimenyetso kirimo kiri imbere muri bo twabonye yuko ahera mu mwaka w'1776 nibwo hatangiye gahunda yo kwihutisha gushyiraho ubwami bwa gikristo muri iki kinyejana cya 18 abadayimoni bakoze ibintu by'ubuvumbuzi bikomeye n'ubuhanga ari nayo mpamvu habayeho ibintu bikomeye bijyanye no gukora inganda ku buryo bwihutirwa icyaje kwitwa the industrial revolution ni ukuvuga ivuguramatwara ry'imikorere y'akazi yavuye gukoresha imbaraga za kimuntu noneho mu cyimbo cy'umuntu haza machines icyo twita the paradigm shift y'ikinyejana cya 20 aha rero iyi gahunda yarajira mu kinyejana cya 20 cyane cyane hagati yacyo imyaka za 50 noneho ivaho isimburwa niyo twita the digital age iyi rero digital age niyo paradigm shift yacu dufite tuganisha gusozera ibintu byose hanyuma nibyo rero ngo turi mu mazi abirakomeye wera icyo gihe hatangiye periyode y'abantu gukira kubona amafaranga gutera imbere mu byo kwiga cyane cyane mu kinyejana cya 19 abantu batera imbere no kwihutisha gahunda ubwenge buragwira ibihugu byinshi muri afurika nibwo byakoronizwaga noneho iyo gahunda yarashyira mu kinyejana cya 20 muri iki kinyejana nibwo hagati yacyo nibwo habaye ziriya ntambara satani yateje ashyiraho umuryango w'abibumbye n'uyobora isi niwe uvuga uyobora ibihugu byose biri munsi yabo kandi niwe uteguriza kuza kwa gikristo rero bikaba ari akaga kandi bikaba ari amage akomeye cyane ateye umuntu 16 ngo itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa uruhanga aha rero nagira ngo twumvikaneza tujyane inyamaswa ituma cya gishushanyo kiba kizima kugira ngo cyicishe abatakiranya ubu niyo mukamana arimo ritegurwa muri gahunda yatangiye mu cya magana cyenda mirongo inani na gatandatu muri uyu mwaka hatangiye gahunda yaje kwitwa the interface dialogue bivuze ngo
muguhurira hamwe ko madini yose ingeri zose ayemera imana atayemera nayemera ibyuka bibi yari yose yagombaga icyo gihe yarateranye kugira ngo yige uburyo yakorana mu mahoro icyo rero cyari ishyano niyo mpamvu rero mu mwaka w'ibihumbi bibiri uko ibintu byari bimaze kugaragara iyo bijya bashyizeho icyo bita United Religious Initiative ni ukuvuga gahunda yo guteguriza kuza ku idini rimwe ku isi ubwo aho tugeze gahunda irihutishwa gushyiraho iryo dini kandi ishobora kubanzirizwa no kuza kw'abo twita hari abo twita the spiritual hierarchy abamwe nibo baza kuza gutegura abo ni abaki ni abadayimoni cyangwa imyuka mibi izaza kuko izaza parateka nk'uko ishobora kuzagira inama yo kuza kwabo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu aba rero bakwiriye kuza bagasanga abantu bariteguye guhita bakira igishushanyo gisengwa ariryo dini rimwe rigiye gushyirwaho iryo dini abantu bose bakaryazaryinjiramo iryo dini rizaba rikora mu buryo bwa gihindu bwa kibuda bwa gikirisitu kandi none bwa kisilamu kandi cyuzuye n'ibindi bikorwa byose byo kuramya ibigirwamana by'uburyo bwose byo ku isi yose niyo mpamvu rero hariho gahunda ikomeye yabo bantu kugira ngo baze batandukanye umuntu mu buryo bw'iyi bwo kumenya imana none bashyiraho icyo gishushanyo ni agahato k'abantu bose kuramiriza imana muri icyo gishushanyo niyo mpamvu wowe uyu munsi ugomba gukira ukarokoka mu byo ugiye kuza kugira ngo uzarokore ubugingo bwawe ubanze uhure na kirisito neza azagukomeze ndagusabira kugira ngo uhagarare neza icyo gihe cyose ugitsinde hanyuma y'ibyo rero murongo wa cumi na karindwi uravuze ngo kugira ngo ibyo bizakorwa kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda cyangwa se afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa warewe izina ryayo ni ukuvuga ngo nk'uko nari mbivuze gutangira mu gihe mu kinyejana cya cumi n'umunani hatangiye gahunda yitwa liberalism hatangiye na gahunda yindi yitwa rationalism iyo gahunda ya rationalism ni itumba bari ku isi bose batangira ibintu byose kubikora hisunzwe ubwenge bwabo kuko abantu batagitekereza ku mana nk'ayo mugaba n'umugabura w'ibiboneye byayo kugira ngo bitunge umuntu aho abantu batangiye kwibwira bakoresheje filozofi zitwa humanism z'abanyaburayi ndetse na filozofi zitwa mysticism z'abantu muri aziya ubwo bukonikoni barabifashishije noneho bibwira yuko bakomeye uhereye ubwo bigisha n'ibindi tubona bigisha ibi tureba ibintu bya feminism ibintu bya gender equality ibintu byo kuvanaho ubutegetsi bushingiye kuri za repubulika kuvanaho ingoma zishingiye mu mbabare zishingiye ku mitwarire ya cyami bano bapromotinga cyangwa bashyira ibintu byo bita repubulikanizo ni muri urwo rwego rero isi ifite akaga kuko ahangaha naho hari ikibazo gikomeye cyane bibiri navuze ngo kugira ngo hatagira umuntu we wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyayo izina rya nyamaswa n'umubare w'izina ryayo kuko umuntu ntashobora kugura cyangwa kugurisha adafite icya mbere izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo kuvuga ngo tumaze kubona ibijyanye noneho ubwo tumaze kubona ikimenyetso
igishushanyo twamaze kukibona ni idini rishya rigiye kujyaho rizicisha abatazaryinjiramo kuko ari madini yose agiye gukurwaho kuko amadini yabaguha amaraya mu buhanuzi ariko kandi bibiliya ikayafata nk'aho ari igituma abantu ku isi baba banibwe ntibagire icyo bakora mu rwego rw'iterambere n'ibindi byose bikenewe ariko cyane cyane barihora yuko muri ry'imbere iyobokamana rigizwe n'abadayimoni barihinduye maraya ariko rikora uko rishoboye ngo rigaragaze yuko ari irya kirisito ubwo rituma n'ubutumwa bwiza bwa kirisito bubwirizwa ku mugaragaro nubwo muri ayo madini ho niba ari ubukirisito batariyo ariko ubutumwa burabwirizwa ku mugaragaro ibyo rero bikaba ari byiza hari igihe kiri imbere ibi bitazashoboka ijambo ry'imana yavuze ngo kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa wari w'izina ryayo aha ngaha hari icyo dushaka kuvuga kandi gikomeye ni uko mu kinyejana cya 18 hadutse gahunda nk'uko rero nabivuze y'abantu gutangira kuba rationalistic ni ukuvuga ngo kuyoborwa na kamere n'ubwenge bwa kamere ubwenge bwa muntu mu bintu byose harimo n'iyobokamana iyobokamana ryatangiye gushyirwa kuri gahunda ari nayo ari nayo cyatumye abantu benshi bisubamo imyizere yo kwishyira ukizana ariyo bita liberalism noneho n'ubutegetsi n'ubuyobozi bw'umuntu burahinduka buhinduka republicanism aha n'ubutware bw'imiryango bukurwaho ibyo twita patriarchalism ibyo byose bikurwaho noneho hazamo no gusenyuka k'umuryango hifusunzwe cyangwa hifashishijwe icyago cyitwa uburinganire ibyo bigera no mu bana abantu bose ubu bakaba bakura nta muco kubera izo mpamvu ibi rero niyo byatumye haza iki cyago cyo bisa ikimenyetso abakiriza izo nyigisho n'ayo mahame mu bitekerezo byabo bakanga gukurikira ubuyobozi bw'imana n'imyitwarire yabo bamaze gushyiraho ikimenyetso icyo kimenyetso se ni ikihe ni ikimenyetso kigaragaza kwigomeka ku mana kuko abantu n'ubu naho baba bari mu rusengero cyangwa bibuka abana rizo n'amadini anyuranye ibyo ngibyo ni ukwaba gusa kugira ngo bahagaragare ariko imitima yabo yamaze gutwarwa n'ibi ngibi kandi usanga badabiburanira ingero ni nyinshi ariko turebye nk'ingero tujye nk'ikibazo cy'uburinganire cyazana ikibazo gikomeye cyane ukivuzeho cyangwa ukaba cyamaganye kandi abakurwanya ni ba bandi n'ubundi bitwa bene so ariko bagashaka n'impamvu zose icyo kintu bagishyira imbere ari nayo mpamvu iyobokamana rimaze kwangirika risigaye riyoborwa cyangwa rigakoreshwa binyuranye n'uko bibiliya ihamya itorero rya kirisito rikwiriye kumera umurongo wa 18 akaba ngo hano aho ubwenge buri ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu kandi umubare wawe ni 666 bakundwa hano aho ubwenge buri vuba ntabwo ari ibintu by'umuntu apfa kureba ntabwo ari ibintu ushobora gufatwa redini runaka ahubwo ni ihishuro ry'umuntu akwiriye kugira akamenya ibi bintu ngo ufite ubwenge aba ari umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu reka rero dusenge mbere na mbere ndabanza kubashimira abashaka kujya bavuga kuri ikiganiro telefone yanjye igendanwa ni 078 56 66 76 abadiyasipora mwashyiraho akamenyetso ko guteranya 250 58 50 60 76 76 mukaba mwavugisha mugize amatsiko yo gucara buri icyo muvuga cyangwa nanone mukaba mwanyandikira kuri za comments kugira ngo mugishe icyo tuvuga ku kiri kiganiro icyo mutumvise dushobora kukiganiraho murakoze rero imana ibamugisha kandi ibagirire neza katusenge imana shimwa imana nyir'ingabo kandi nyir'imbabazi nyir'impuhwe tugirire neza ikiganiro cyiza ashobora kubaka abacyumva kandi kibakomereze urukundo rwawe no mu gukomera kwawe n'umugore wawe wa Yesu Kristo umwami wacu amen.